twinjiye mu isesengura makuru ry'umunsi ryacu aho tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ebyiri harimo ubwiyongere bwa COVID hano mu Rwanda ndetse na Sudani ariko reka duhere kuri Sudani Nadia katwakira abashyitsi urakoze cyane twakiriye Sheikh Munyaneza Ahmed no musesenguzi Munyeza waramutse neza yaramutseho yego turi kumwe kandi na Jean Claude Nayishimiye n'umunyamakuru wa hano kuri Arabie waramutse waramutse neza Nadia yego nkuko mbona yarabivuzeho tugiye guhera kuri Sudani Sudani muri iyi minsi isa nkaho umutekano wayo utari mwiza cyane ni nyuma ni mbere ndetse na nyuma yuko Prime Minister waho yeguye ku butegetsi akaba yarenguye ubwo yeguriye kuri televiziyo y'igihugu aho yatangaje yuko atakiri Premier Ministre waho ese wenda dusubiye inyuma gatoya ubusanzwe Sudani ni igihugu kimeze gite umutekano waho uhagaze uti Sudani ni igihugu mu bihugu byigeze kuba ari binini ku mugabane wa Afrika ariko kubera amateka atandukanye n'amakimbirane y'igihe kinini yaje gucikamo ibice bibiri haba Sudani yepfo niyo twakwita Sudani ya ruguru ariyo gifite umurwa mukuru witwa Khartoum ni igihugu rero cyagize amateka kigaragazwa nabi ku ruhando mpuzamahanga cyitwa igihugu gishyigikiye iterabwoba cyitwa igihugu gifite abayobozi ba babanyagitugu n'ibindi ni igihugu rero gisa nkaho ubu ari bwo cyabariho gisa nkaho kiyubaka nyuma y'impinduramatwara yahabaye ku myigaragambyo ikomeye y'abaturage yaje kuvamo ihirikwa ry'uwahoze ari perezida wa Sudani wari umaze imyaka 30 n'imisago ku buyobozi ariko kuva yahirikwa kugeza uyu munsi Sudani ntiragira amahwemo ntago irabona ituze rihari rishobora gutuma abaturage basubira mu buzima busanzwe haracyari kubana ryo rya hato na hato hagati y'abasevire n'abasirikare nyuma yuko Bashiru ahirikwa hari hagiyeho leta y'inzibacyuho ishinzwe kugira ngo igarure ubumwe bw'igihugu isigarure gahunda ishyireho amatora ariko kuva iyo gahunda yajyaho kugeza uyu munsi biragaragara yuko nta kirimo kugerwaho haracyari ikubana nk'uko nari mbivuze hagati y'ibyiciro bibiri bigize ubutegetsi icyiciro cy'abasevire n'icyiciro cy'abasirikare bikarangira rero abasirikare basa nkaho ari bo bakomeje kwiganza ku buyobozi impamvu rero ni nyinshi zishobora kuba zibitera wenda turi buzigarukeho ariko ikigaragara nuko ikibazo Sudani irimo kijyanye n'imiyoborere no kugira ngo haboneke ituze amahanga ntarimo gusa nkaho abona ko ari ibintu byihuta biri bujye mu bikorwa vuba kubera impamvu nyine nkuko mubivuze wari uhagarariye nge navuga ko wari uhagarariye ubushake bw'abaturage ari we ministre w'intebe ubu yamaze kwegura hari n'ubushize yari yakuweho ubuyobozi bwamukuyeho aza kubaho imishyikirano mu kwezi kwa 11 aragaruka ariko hamwe n'ibyo byose mu ijambo rye yavuze ejo bundi ryamaze nk'iminota nka 17 cyangwa 18 hari byinshi yagaragaje byerekana aho Sudani yari ivuye naho yarigeze n'icuraburindi we yanatangaje avuga ati njyewe nisemo kwegura kugira ngo hatazaba bibi nanjye ubwanjye mbihagarariye Afrika tuyimenyereho ko ibihugu byinshi bifite ubuyobozi usanga busa nkaho gukora mu kwa gisirikare yari abasirikare abatari abaye abasirikare babaye abasivile ariko nta basirikare kuki Sudani abaturage batari gushaka ubuyobozi bw'igisirikare ni iyihe mpamvu impamvu njye nkeka ko hari imyumvire icyo ni icya mbere imyumvire imiterere ya Afrika wenda nubwo turi kuri Sudani ariko nibihitika handi hari ishusho n'ubutumwa bitanga hari ikibazo gikomeye
cyane hagati yuko ibi bihugu byinshi bya Afrika byagiye bigera ku bwigenge cyangwa bihabwa ubwigenge kubera hari ukugera ku bwigenge no guhabwa ubwigenge bitewe n'impamvu zitandukanye benshi babigezeho rero babigezeho ku mbaraga akenshi zubakiye ku gisirikare ibyo ubwabyo bo bibona nk'aho ari bo ba fondateri b'ibi bihugu bakabona ko ari nabo bafite iya mbere mu kugira ngo babashe guha umurongo ibi bihugu bayoboye bityo rero hari igihe iyo haje kuvanga cyangwa guhuzwa mu buryo budateguye biteza ya makimbirane icyo nicyo nge navuga mbere ya byose ariko muri uko guhuza hari impamvu zinanone zituma iryo huzwa ritaba ku bushake bwabo ahubwo biba ku gitutu rimwe na rimwe nakwita icy'amahanga Claude Hamdoka reguye yeguye nyuma y'amasezerano yaramaze igihe gito yabagiranye n'uri wahiritse ubutegetsi Sudani buri munagana he kubibona urakoze Sudani ahigana ntabwo ari heza kuko buri wese arabibona na Hamdoka yegura yarabivugaga we icyo nabonye yakoze byabaye nko gukura maka karenge nicyo cyakozwe kuko nubundi muri Sudani nta kizere gihari ko mu mwaka umwe cyangwa ibiri ibintu bizasubira ku murongo kereka hagizwemo uruhare n'inzego zitandukanye harimo n'imiryango mpuzamahanga kuko na cyane ko buryo usanga n'imyivumbagatanyi ba mu bihugu cyane byo muri Afrika mu byukuri aho ikomoka usanga atari muri Afrika nyirizina amahanga kuboko kw'amahanga n'inyungu z'amahanga ziba zirimo inyungu ni ingero ni nyinshi wanareba muri za Libya abaturage byitwa ko bigaragambije koko biba bigaragara ko bigaragambije bavuga ngo barambiwe umunyagitugu umuntu ngo ategetse imyaka 30 ngo turamurambiwe ngo yakoze ibi ngibi ibinibi ariko nyuma y'imyigaragambyo ubangaga akavaho isi yavuyeho bigenda bitirakemuka igisubizo ni oya kuko ingero zirahari henshi urugero rworoshye kubona murabona uko bavugaga Kadafi ngo umunyagitugu maze imyaka 20 ategeka ngo niwe wari ikibazo ariko murabona akaga Libya ikirimo no muri Sudani rero birasa nkaho ariho bigana muri Sudani Bashir nawe yahiritse ubutegetsi muri 89 nyuma gato nawe bashaka kumuhirika mu bihe bitandukanye ariko imbaraga yari afite ntibyakunze yewe n'umuryango mpuzamahanga n'urukiko mpuzamahanga ruri arwirahe rwari rwarashyizeho impapuro zo kumufata kubera ibyaha bya genocide ngo za Darfur na hehe na hehe ariko ibihugu bimwe bya Afrika nako hafi ya byose ntabwo byashatse kumutanga yakoraga ingendo mu bihugu na hehe na hehe ariko ntibimutange kuko nabo bigaragare ko umubano bari bafitanye na Sudani utabyemeraga kuba babo ngo uyu muntu taramufata igihe cyarageze rero haba imyigaragambyo ava ku butegetsi arafungwa mu minsi ishize mu myaka ibiri ishize ni hafi itatu ariko ni ibiri n'amezi makeya yakatiwe gufungwa imyaka ibiri kubera ngo ruswa imyaka ibiri ubu ngubu arayifunze ariko hakaba hari n'andi maperereza agenda kuri ibyo byaha bindi bagiraga icyo rero nshaka kuvuga kuko Sudani gana biragoye kuhabona ariko ni habi kubera ko kugeza ubu ngubu imyigaragambyo ntiyigeze ihosha murabyibuka bari abasirikare bakuyeho Bashir bamukuyeho bagira ngo bagarure ubutegetsi bw'abaturage ibintu bisubire ku murongo ruswa icike mu gihugu ubuyobozi bw'ubuyobozi ariko icyamaze kugaragara nuko ubwabo ari bo bashaka kwiyoborera igihugu
Ariko ku baturage bari bagiye mu myigaragambyo bumva ko ubutegetsi buzajya mu maboko ya gisivile sibyo babo. Urugero mwarabibonye ministri w'intebe uri ahamudoke n'ubundi uri uheruka kwego. Niba mu kwa cyenda cyangwa mu kwa cumi yarahiritswe. Yahiritswe ku butegetsi. Ariko niko kuvuga ngo ese yahiritswe ubundi yarabufite. Kuko nubundi ntabwo yayoboraga wenyine iriya nama nkuru ya gisirikare n'ubundi barafatanyaga. Bo bamwigijeyo. Bamwigijeyo bari bazi ko bakemuye ikibazo. Bumva ko wenda abaturage bazamukunda. Bazabakunda. Ariko abaturage barakomeza. Bigaragambije baraba bati reka dukoreshe turufu yo kuvuga ngo reka tumugarure. Wenda abaturage barahosha. Abaturage bahita bavuga ngo uyu nguyu baramugarura kuko ari igikoresho cyabo n'ubundi niba abasirikare bakituyobora. Icyo bivuze rero we yabonye n'ubundi ntabyo arimo ati reka mbe mvuyemo ubu rero n'ubundi babaturage badashyigikiye abasirikare. N'ubundi baracyari mu muhanda imyigaragambyo iracyaba ibyuka biryana mu maso abapfa barapfa ibyo bibazo rero biracyahari igisubizo rero je mbona ariko biranagoye ko cyaba n'igisubizo kirambye kubera yuko ingero ni nyinshi n'ahandi habi bibazo nka biriya umuryango wa Afrika yunze ubumwe wakabaye wigaragaza ibyo uvuga mu magambo no mu nyandiko ikajya mu bikorwa bisa nkaho uriya muryango nahinge kuba ngo ni cya kintu cyasomye kitaryana nta nubwo cyasaba uriya muryango usa nkaho uhari ku magambo gusa ariko ureba ibibazo byagiye biba muri za Mali muri za Guinea muri za Chad Idriss Déby Vahoo niki ubona ko ntacyo umuryango ariko basohora statement yego rwose nanjye nabivuze ko ari mu magambo no mu nyandiko ntabwo ri hirya y'ibyo ngibyo ariko kuba ya Afrika yishakamo ibisubizo byabaye siruga ibyo bihora bivugwa rero kugira ngo Sudani ive mu bibazo irimo uruhare surwa biragoye ko abayite cyereka bayiteje muri iyo crise ariko biragoye kuko na Libya mwabonye uko byagiye yego ubusanzwe nkuko Claude yabivugaga tujya tubona ibindi bihugu nakwita ko ari bihangange bigira icyo bikora cyane cyane ku bihugu nk'ibi ngibi bya Afrika biba bisa nkaho biri mu kutumvikana kigaragara cyo nuko ibibazo bya Sudani bimaze igihe kinini haba hagati y'abaturage n'abasirikare ariko kandi nta yindi miryango nta bindi bihugu turi kumva bijyamo kubera iki cyambere ni imiterere y'igihugu buri imiterere y'igihugu bwacyo bwiye tuvuga igihugu turavuga abaturage bacyo hari icyo yempoza Sudani yo ku gihe cya Omar Bashir wamaze ku buyobozi hafi imyaka 31 hari uburyo yarayoboye anakora kudeta muri 89 hari ibyo yabonaga ko bitagenda neza Bashir nubwo yayoboye Sudani buriya muri politike buri wese anyarwanda aravuga ngo yaguye ntahita yigera ihembe ariko Bashir yayoboye Sudani itekanye reka nge mbivuge gutyo hari uwo avuga ngo yabitekanye gute kandi mu majyepfo kwa John Garange baramaze igihe kinini mu ntambara y'urudaca n'ibindi politike ya Afrika ivangirwa buri gihe nkuko Claude yarabivuze n'abampatsi ibihugu aba bampatsi ibihugu baba ari ikiganza kihishe inyuma kidapfa kugaragarira buri wese iki kiganza gihishe inyuma rero kugira ngo ugitunge intoki hari igihe birangira nawe urangiye nyine aha rero niho buri wese avuga ati kubera iki Sudani iri muri ibi bibazo bitarangira icyambere hari amakimbirane ashingiye ku bukungu ibi bihugu byampatse ibihugu nibyo nshaka kuvuga ngo iyo igihugu cyawe gifite ubukungu kugira ngo kizagire iterambere kigeraho kigere ku miyoborere myiza keretse uramutse ugiye mu kwaha ijana ku ijana cyangwa ukarenza ijana ku ijana ukaba 200% mu buryo bw'imyumvire no kumvira ibi rero nibyo bigaruka bikaba ikibazo
muribuka ko Sudani yashyizwe ku rutonde rw'ibihugu ngo bishyigikiye iterabwoba. Ibyo muribuka ko bavuze ko Sadana Osama bin Laden yavuye muri Afghanistan agahungira muri Sudani precisement mu ntara ya Darfur. Hari n'ibikorwa runaka bivugwa ko byakozwe n'ikibuga cy'indege kiri Darfur, bavuga ko ari we wacyubatse ku bw'impamvu zitandukanye. Ariko uyu Osama bin Laden n'amateka avuga ko yateguwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nyuma yuko bavanguye nawe yamaze kubona ko hari indoro yabafite, byaje gusaba yuko ava Afghanistan aho yahigwaga ajya gushaka ubuhungiro ahandi. Kuva icyo gihe Sudani ntigeze igira amahwemo mu miyoborere. Umuyobozi yiswe ko ashyigikiye iterabwoba n'ibindi n'ibindi, umuturage abiberamo igitambo. Iri kubana rya Amerika na Sudani ryaje noneho kugeraho banapfa icyitwa peteroli. Iyi peteroli ni nayo yateje impagarara n'intambara idashira ya John Garange na Bashir, bigeraho noneho muri 2011 Omar Bashir aravuga ati murekeho kugira ngo tugumye kumarana. Ubwo urabona ko abantu bamaranira inyungu haraho bagera akavuga ati ariko nubundi zinyungu ne sinjye uzifite genyine, nta nubwo ari nange uzazihoramo, kandi abaturage barabiberamo igitambo. Tubigenze dute? Ati abaturage ba Sudani icyo gihe bahitaga Juba nibakore kamarampaka, niba bemera kwigenga bakiyobora nta kibazo gihari, kamarampaka iraba, matora araba, bemeza kwigenga. Ndumva 2011 tariki ya 9 z'ukwa 9 gutyo aribwo baje kwigenga baba igihugu gihagaze. Ariko hamwe nabyo hari amakimbirane yuko Omar Bashir peteroli ya Sudani yayihaye Abashinwa. Ibyo ubwabyo bizamura noneho tansiyo y'amahanga, abanyaburayi n'Abanyamerika bati uyu muntu ntiyagira amahwemo. Bashir aragiye, reka tubyemere ko yari ikibazo. Avuyeho imyigaragambyo barayihamagaye, abaturage buzuye imihanda. Ibibazo bavugaga intandaro ntago yiswe ko ikibazo ari Bashir, ikibazo ni umugati. Icyo kintu abantu bakibuke ko Bashir yagiye umugati wa muturage wagiye mu muhanda arawufite. Ahubwo reka n'umugati kubura na gazi yakamushyuhirije n'icyo cyayi kidafite n'umugati nayo yayibuze. Ariko shehe ukiraho nubundi aba bantu bari abasirikare nabakoranye na Bashir nubundi barimo baragendera muri system ya Bashir, nubwo Bashir yabaye nk'uvugenda. Ariko iyo mpamvu bishobora kuba nubundi iyo system ya Bashir kuba ariyo icyubatse aho ngaho, iyo mpamvu ibintu biri kuzurungutana gutya. Buriya sinzi niba ndi bubivuge mu buryo bwabyo, keretse uramutse uzanye katerepirari ga kubura ku buryo nta muntu uzasigara muri regime yari iriho. Buri imyaka 30 ni myinshi cyane yubaka byinshi, naba barimo kwigaragambya bazi neza y'iyo regime, reka mbivuge gutyo. Kuba rero Bashir yarahirimye, nubundi abamuhiritse ntibifuzaga ko hari umuntu warufitanye relation na Bashir mu miyoborere wari kuba yanagaragara mu buyobozi. Ariko kubera uburyo bamuhiritse mu buryo byite ngo budateguye, bisanze n'ubusanzwe bagiye guhita basigarana n'abantu ba Bashir. Igisirikare buri gihe kivugwa ko kitagomba kuba gifite aho kibogamiye. Ubundi gishinzwe umutekano w'abanyagihugu, kurinda inkiko z'igihugu no kurinda ubusugire bw'igihugu muri rusange. Ibi byose rero ntago aba bagiye mu muhanda bigeze bashaka indi verisiyo yasimbura cya gisirikare ngo bavuge ngo reka duhanagure zero. Bo bisanze n'ubundi abo bagiye kwicarana ku meza ari ba baturage bo hasi nabo ubwabo kugena bari bubahagararire mu biganiro byabanje kugorana. Abasirikare rero ntago bari kwemera ko haba kajagari no kubura
icyerekezo cy'igihugu kuko buriya abaturage nubwo bajya mu muhanda aba bari mu muhanda sibo babayobozi aba babayobozi nabo baba bari bihishe intandaro rero y'ikibazo cya Sudani iyo ako ni gatoya ariko uyu Hamduki Abdallah Hamduki weguye ni muntu ki uyu Abdallah Hamduki ubwo imyigaragambyo Bashiru yari imumereye nabi yaramuhamagaye yaramubwira ati waje tugafatikanya ko barimo kuvuga ku bukungu butameze neza hari ibibura Abdallah Hamduki ni impuguke yari n'umukozi wa umuryango w'abibumbye mu bijyanye n'ubukungu ari muri Ethiopia ariko uyu Abdallah Hamduki mutera umugongo ubwo urumva hari lobbying ziba zarabaye ambwira ati reka reka byo simbikozwe intandaro rero kubera ko yiswe umugati umugati n'ubundi ukomoka mu bukungu bati nuko management ya economy mu gihugu itameze neza ubutegetsi ntago bubabajwe n'ibibazo by'abaturage uyu Hamduki rero wateye umugongo Bashir yisanze ari ku ntebe n'abamupropoje uyu munsi uyu rero ninza kuvuga ngo yabaye umuhemu yatereranye igihugu atuma igihugu kijya mu kangaratete abaturage amamiliyoni bamanuka mu muhanda ntago bigeze bamuvuga bavuga ngo twebwe turashaka Hamduki ariko muri ka kaboko gahisha inyuma y'umugongo kazi ibyo gashaka bo bamuteguye nk'abashaka kwaza akaba umuyobozi wenda ukirakuro Hamduki mundi wamuhaye buri abuyobozi barabasirikare bakava mu nzira Sudani yajya ku murongo kujya kuva mu nzira kw'abasirikare byo biragoye kuko burya byanze bikunze ubusugire bw'igihugu n'abasirikare kuko nirwo rutirigongo rw'iby'igihugu icyo ari cyo cyose kigeraho bivuze ko kuva mu nzira wenda byava mu madiskuru n'iki ariko nibyo bikomeye ntibyagira kuvuga ngo yayobora byo biragoye kuko umuntu weguye sinzi ko yagaruka ahubwo tuvuge ngo undi wundi w'umusivire icya mbere igice muri ibibazo ni wa muco w'ibiganiro ariko bikaba umuco w'ibiganiro nta influence yo hanze irimo biragoye ko influence yo hanze yaburamo kubera inyungu ziri muri Sudani nkuko sheye yabivugaga inyungu z'amahanga zirimo iyo peteroli kandi urabizi ibihugu byinshi bifite umutungo kamere nk'uwa peteroli nk'amabuye y'agaciro bihoramo akajagari akajagari gahoramo ntabwo ari byo bigateza ntabwo ari abaturage bigateza ni ukuvuga ngo reka bamarane hariya ariko twebwe twicukurira nta kindi twicukurira baryane twebwe duprofite twicururize muri ushobora gusanga amakompanyi amasosiyete ya cukura peteroli ari gukora kandi imyigaragambyo irimo rero biragoye uwateje ibibazo nk'uko nabivuze kare ni uzagena wo kuvuga ngo icyo twashakaga turakibonye abo dushyizeho n'abangaba bazatuma tubona iki ngiki abazajyaho bose ntabwo bazajyaho kubera uruhare rw'abaturage bigaragambije bagize bate ngo babe ari abantu abaturage biyumvamo icya mbere bazaba ari abategetsi bakorera izo nyungu abo banyamahanga bakomeye bagira babonamo kubabwira bati dukora ibi turashaka iki n'iki ngiki rero si Sudani yonyine ni muri rusange muri Afrika ni gakeya uzasanga igihugu ubwacyo kigize koko ariko se ingero zirahari ni nyinshi yego ariko se ubona bizaguma gutyo koko nk'iyo turebye kugo wenda kugira ngo Afrika bavugaho n'umugabane ukize n'umugabane ufite abaturage benshi aho n'umugabane ngutigenga buri gihe bavuga bahora bashinja ukuboko warukoko kuri inyuma warukoko kuri impamvu impamvu ni icyo ngicyo nyene cyo kuvuga ngo kwigirana ryari hari ibihugu
bimwe byo muri Afrika koko bona bifite ijambo n'amahanga atajya bivugiramo uko bibonetse kose. Ariko hari n'urugendo no kuvuga ngo no guhindura imyumvire. Niba wowe wakoreraga UN ahantu bagakuproposa ngo uraza kuba president. Icyo bivuze ni iki? Nuko ari bo bateganye gute. Kandi ikibazo muri ikibazo ikintu kirakorwa iburayi cyangwa kigakorwa muri Amerika bigafatwa nk'ibisanzwe. Cyakorwa muri Afrika bikaba ibyaha by'iterabwoba bikaba kuhonyora uburenganzira bwa muntu usanga ari cyo kibazo. Ntiwambwira uburyo Bashir wa mushinja kuyobora imyaka 30 n'igitugu ukibaza Merkel igihe yarayoboye Ubudage. Kuki imyaka ibikibazo muri Afrika ahandi ntibikibazo kandi iyo myaka yarangira ukabona haje akaduruva nyuma yego. Rero icyo kibazo cyo kwigira kwa Afrika bikwiye kuva mu magambo nkuko nahoze mbivuga. Abanyafurika bakumva ko batagomba gutegereza amahanga ku bintu byose ariko kwanga babavugiramo kuko kumbeshya ngo umwana w'umukobwa w'imyaka 22 yarigaragambije kubera igiciro cy'umugati. Oya, haba hari cause rwenten, hari ikintu cyakure cyabiteye kandi urwo rwango rwo kuvuga ngo Bashir ntitumushaka, Bashir inyungu zacu ntabwo azumva. Ubundi ni bari na ba Kadafi nibo wavuga ngo ni abapanafricaniste kuko banze yuko bavugirwamo. Rero muri iyi si iyobowe n'ifaranga, iyi si iyobowe n'ibihugu bifite intwaro bikomeye cyane. Iyo utayobotse ibyo bakubwira uvaho kandi ukavaho nabi. Rero ntugire ngo hari Sudani y'intagatifu tuzabona. Oya, nuzaza azaza ari mu nyungu zabo kuko icyo bashakaga wari ubarembeje yari Bashir yavuyeho. Aka kaduruvayo rero karaba mu gihe runaka kazashira igihugu cyongere gise nk'igisubiye ku murongo ariko byasenyutse byarasenyutse. Ni naho nibaza muri ukurikije iyi situation ministre w'intebe noneho nta ukiriho birasa nk'aho amuga n'ibiri kavuyo kenshi niko nabyita. Mu gihe kiri imbere birashoboka ko Sudani izongera ikagira amahoro, birashoboka ko icyo abaturage bashaka cyangwa se azabaho kumvikana hagati y'impande zombi haba ku basirikare ndetse n'abaturage bitarinze guturuka muri kwa kuboko k'umuntu uteza akavuyo. Njye mvuga kuvuga ngo nta mvura idahita kandi kugera kure siko gupfa. Sudani birashoboka cyane, nta nubwo buriya uretse igongana no kutumva kimwe ibintu bitewe n'izo mpamvu zitandukanye twagaragaje. Sudani ishobora kugira amahoro. Ngiye impamvu mbivuga kuba Sudani yaremeye gucikamo ibice bibiri. Ubwabyo buriya hari message byatanze. Ibi turimo kubonaho gato ngiye muze kunyemerera mbaho urugero rwerekana yuko nabyo byizarangira. Muribuka Husini Mubarak wa Misiri. Uburyo yakuwe ku butegetsi hajyaho uwitwa Morsi. Morsi nawe asimburwa na Abdul Fattah Sisi. Uyu munsi kibazo cyari mu Misiri n'amamiliyoni y'abantu mu muhanda n'amagambo atandukanye yuko igihugu cyayobowe nabi, mutungo warigishijwe, ndakeka ko bivugwa nk'amateka gusa. Icyo kintu gisa nkaho cyarangiye. Bamwe baranibazaga bati Mubaraka bizagenda bite. Claude yabivuze neza, Mubaraka yaraje amera nkaho abaye umwere. Murusi wamwirukansaga n'amahanga yari yaramuteye inkunga n'abaturage bashiriye mu muhanda bari hehese uyu munsi. Na Sudani rero biriya turimo kubona n'iby'igihe gito. Uriya Abanyarwanda aravuga ngo ntushobora gukomera udaciye mu bikomeye. Buriya Sudani hari intera irimo gutera.
ariko ko mbyumva urimo uravuga ko wenda ahubwo hamudoke akwiye kuvamo Burundi cyagisirihe kikaguma kikaba ari cyo kigomba gushyira ibintu ku murongo oya hamudoke kuvamo byo yanagiye ntazanagaruka icyo cyo y'umuntu yeguye kumugaragaro nta nundi umudefanda ubwa mbere ubuyobozi bwa gisirikare bumuhagarika amahanga yarakomakomye aravumuvugira n'abaturage bajya mu muhanda bati twebwe mudutesheje agaciro revolution twaharaniye duhirika bashiru ibaye impfabusa aba basirikare baravuga ati nyamara ibi bintu nibigumya gukururuka gutya natwe biratugira ingaruka hamduka igaruka fata urupapuro sinya yuko usubiye mu buyobozi ibyo niko byagenze nawe ubwe arabyivugira muri discours ati nagarutse kubwineza y'abasudani none so bagiye kubwinabi yawe aba baturage se so bakiri mu muhanda nge nkavuga nti rero ntago ikibazo gihari ubu none aha ari uko abasirikare bagiye kwiharira ubuyobozi ahubwo hari icyerekezo bimwe nababwiraga ngo igihugu kiba gifite icyerekezo icyo cyerekezo kigira abagihagararaho ni nge nawe twamaze gupanga gahunda ngo igihugu kirafata iki cyerekezo Nadia naramukajaje kuduhindura ntago ari buduhindure nk'uguhinduriza umwenda hari procedure nizo Claude yavugaga hari ibiganiro ubu Sudani ifite ibyice bibiri muziko no namasezerano yo gushyiraho ubuyobozi buhari nyuma ya Bashir byari byubakiye ku byiciro bibiri abasirikare bagiye kuza kuyobora igihe kingana gutya n'abasevile bazayobora igihe kingana gutya ariko icyo gihe ntago barimo kukivugaho rumwe izo nduru ntizahagaze ikindi buriya nuko twe tubibona gutya hamduki ntago yeguye kubera impamvu hamduki yabaye nkaho atibonamo ubuyobozi bw'abasirikare kubera impamvu zamuzanye atangira kuzajya na kritika niba munabyibuka neza hari n'impanuka yarokotse iriya mpanuka yakagombye kuba yaramujyanye hamduka gasibanga na Burundi imana iramufasha ararokoka arokotse nawe none haravuga ati aba bantu bampiritse ntibyemera uyu Buruhani uyoboye yagize urugendo rutunguranye muri Israheli agarutse muri Sudani hamduka ati ngewe sindi kumwe na ati abantu muragenda mujye muri Israheli nta protokole yubahirijwe ibyo nibi ibyo byose rero nibyerekana ko harimo igongana nuko ngo hamduki yumvishe ko aje kubuyobozi abaye premier ministre yumva ko afite ijambo nk'iry'umukuru w'igihugu buri uri ya Buruhani niwe mukuru w'igihugu ijambo rye nta rindi biyinga yingana nuko ngo wowe uratanga ibitekerezo uragena ushyire ku mezi we avuga ati iki niki niki nibyo biri bwubahirizwe ariko premier ministre no mu bindi bihugu uretse bindi bigengwa n'ubwami n'ibiki aho premier ministre abafite ishusho nk'iya president ariko ahantu hari umuyobozi w'igihugu premier ministre ashyira mu bikorwa ibyatanzweho umurongo no kuri igihugu ikindi buriya je nakomeje kwitsa cyane ko ibibazo biri muri Sudani bidatezwa na Sudani ubwayo n'abanyasudani ubwabo hamudoka amaze kwegura yaba Amerika n'umuryango w'umwe bw'Uburayi babwiye igisirikare ngo ntimuhirahire mushyiraho ministri w'intebe mwitekerereje yego kubera iki Atekereza ko hamudoka yazanywe na bose. Icyo ndi kuvuga kuba iwawe mu rugo iwawe. Hari umuturanyi ushobora kuvuga ngo uramenye ntukore iki iwawe. Ni kibazo. Niba Amerika n'umuryango w'umwe bw'Uburayi harimo Ubwongereza na za Norvège bavuga bati muramenye ministri w'intebe areguye ntimuhirahire ngo mushyireho mu ministri w'intebe mwishakiye babwira igisirikare kiyoboye habeho igice kinini cy'abasivile kubigira mu ruhare ni ukuvuga ngo hari telekomande iri hariya mwigira mutya nimugira gutya ntitwumvikana ni ukuvuga ngo ibyo bibazo ntabwo ari abanyasudani wenda uruhare rwabo nta kuko se abanyaburayi cyangwa abanyamerika bari muri iriya mihanda nta nubwo uwo bafata ku ngufu ngo ajye mu muhanda
byose ni ideoloji nibyo wigisha nibyo abantu bafata mu mutwe bimwe bikasanga ari nubuyobe abantu bagakurikira abandi kusaba bakajya mu muhanda ikirimo rero kurangira kw'ibibazo biri muri Sudan ni ya mahanga nyine aza bizahosha ariko ikindi nsomamo nuko abasirikare nabo kwemera gukorana n'umuntu bahawe gutyo nkuko hamudoke bamuhawe ntabwo bivamo hari ibihugu rero gisubizo numva gikwiye nibareka abasirikare babareke bashyira ibintu ku murongo rega n'abasirikare ntukabita abasirikare nkaho ari ibivejo abona abaturage bavamo n'abaturage utubyita abasirikare dushatse babyarwa n'abasivile mbere yo kuba umusirikare uri umusivile mbere yo kuva uvuye mu gisirikare uri umusivile kujya kuvuga ngo abasirikare ngo ni abantu bindi ureba nka za naho ibihugu bitandukanye ureba nko mu Rwanda niba kwibohora kw'igihugu kwaragizwemo uruhare n'abasirikare Perezida wa Repubulika akaba yari umusirikare byabujije ku Rwanda rutera imbere kugeza ubu ibihugu ni byinshi ingero ni nyinshi ntabwo abasirikare ari cyo kibazo ahubwo abanyamahanga ibyo bihugu bikomeye bibigira urwitwazo abaturage babita Bashir ntiyari umusirikare Colonel Muhammad Gaddafi ntiyari umusirikare ubuzima bwiza bwa Libya abanyaribya babagamo abanyaburayi benshi ntiyari abatari babufite umusirikare buri kibazo ati ikibazo rero ni bya bindi byo kuvuga ngo demokarasi ushaka kuyidefinisa ku rwego bw'isi yose ukuyobora urugo rwawe iwawe ntabwo bizasa nkuko nyobora urwanje ntabwo imiterere y'abaturage ba Sudani isa n'iy'abafaransa cyangwa abanyamerika hoya amateka yabo ntabwo asa hari uko babayeho hari uburyo biyoruganiza imbere mu gihugu bitandukanye n'ahandi rero ibi bintu byo kuvuga ngo icyo dushaka n'icyo kigomba kujya mu bikorwa bizasenya ibihugu byinshi bya Afrika kandi warabibonye muri iyi myaka itatu ishize Afrika biri kugenda bigaruka mu bihe byagije amakudeta ya buri munsi biri kuba nko muri bya bihe byo muri za 80 na kangahe 90 urabona politiki ya Afrika iri kugana habi kugana aho ya hari ikintu narije kongeraho mbere yo kutugana ku musozo kuri ingingo hari icyo mwari mugiye kongeraho sinzi icyo mwari mugiye nge cyo nashaka kuvuga Claude yararimo avuga ati kubera iki barimo kuvuga abasirikare ubundi abasirikare bo sabene igihugu buriya mu myumvire isa nkaho ikerensa imiyoborere ya Afrika hari uburyo bwo gutatanya abantu kandi kuweruye buri igihugu kugira ngo kibe igihugu gifite inkingi kigomba kuba cyubakiyeho hari ukuba hari ubutaka ubwabwo hari ukuba hari ubuyobozi hari ukuba hari abaturage hari ukuba hari igisirikare buri igisirikare ni elema y'ingenzi mu mibereho y'igihugu nta gushobora kwenyora no gutesha agaciro igisirikare ngo wumve ko icyo gihugu kizatekana ariko uburyo barimo kubivuga abasudani ndavuga aba baturage bari mu mihanda bashobora no gutuma nuwarutuje ahaguruka akavuga atari ko abantu barangambiri nukuvuga ngo abaturage bo barashaka kwerekana ngo kubuyobozi ari ubwa baturage ariko se bari abaturage bari mu kwigaragambya ni benshi cyane cyangwa ni kagatsiko nyine kari gukoreshwa buri uko byagenda kose kuba umuhanda urimo abantu imvururu murabona amabuye batera murabona za krimogene baratwika ibintu uko nibashaka babe igihumbi babe 500 nibyerekana ko krize nyine ihari uwayikreye uwo niwe wenda twavuze ngo buri inyuma y'umugongo kuko uriya muturage urimo hariye n'ubusanzwe n'imiyoborere iri bugenwa uriya nta nahazagaragara mu buzima bwa Sudani no kuvuga ngo we arimo gusunika inyungu z'abamutumye batitaye kuko hamduka umaze imyaka 2 n'igice ndakurahira ni iki se kidasanzwe yagejeje ku muturage muri politike yavuze yagiye avuga iyo hejuru
itari mu nyungu z'umuturage. Kuko umuturage bayise ngo arigaragambije kubera kubura umugati, ese yarawubonye ko atavuze ko wa mugati imibereho myiza y'umuturage yaharaniye mu myaka ibiri n'igice yaramazeho. Ese hari icyo cyahindutse? Ndabahamiriza ko muri diskuru muri bwumveye muyumvirije nta hantu muri bwumva avuga imibereho myiza y'umuturage. Ubwo se yaganagaye. Reka tugane ku musozo, reka dushimire cyane munyezamu Ahmed. Sheikh munyezamu Ahmed ni umusesenguzi turagushimiye cyane. Murakoze.